umugaba mukuru w'ingabo za Ukraine General Valery Zaluzhny yatangaje ko kuri uyu wa mbere ari misile zigera kuri 75 zose hamwe ingabo zo Burusiya zarashe mu byerekezo bitandukanye mu gihugu cya Ukraine kuva mu gitondo. General Valery Zaluzhny yavuze ko 41 muri zo misile zo zangijwe n'ubwirinzi bwa gisirikare bwo mu kirere. Nizagiraho zitura ngo zisandare zigire nibyo zangeza, ariko izindi zose zo zasantariye ahantu hatandukanye nyine zarashwe ntabwo babashije kuzikumira no kuzangiza zitarasandara. Nibisaso nk'ibyo ngibyo rutura bya misile byarashwe henshi cyane muri Ukraine, bimwe ku murwa mukuru Kiev, ibindi mu mijyi itandukanye cyane cyane mu majyaruguru y'iki gihugu cya Ukraine. Nibisaso kugeza ubu ngubu byahitanye ababarurwa muri 12 mu gihe abandi bajyanywe mu bitaro, ariko kandi byasenye byinshi cyane nk'uko amakuru yatangajwe na Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu muri Ukraine bwana Rostislav Smirnov. Perezida Volodymyr Zelensky ati kurekura umuri runganutya w'intwaro zihambaye nta kindi abarusiya bari kugerageza kutwereka cyangwa gukora kitari ukuturimbura burundu ndetse no kudusiba ku ikarita y'isi. Nimiji myinshi icyarimwe yarashweho urufaya rw'ibisasu bya misile kuva ku murwa mukuru Kiev nyine n'indi miji myinshi mu majyaruguru kugeza ahubwo no mu majyepfo muri Zaporizhia na Dnipro rwagati muri Ukraine ndetse na Lviv mu burengerazuba. Umujyanama wa Perezida Zelensky bwana Mikhailo Podolyak we yavuze ko Burusiya ngo bigaragara neza ko aho bigeze intambara yabananiye neza, ngo none icyo basigaranye mu migambi yabo akaba ari ugusenya gusa ibikorwa remezo ndetse no kurimbura abaturage benshi b'abasivili. Ntiturika rihambaye ry'ibisasu byatangiye kumvikana mu bice bitandukanye ku murwa mukuru Kiev guhera saa mbiri z'igitondo ku isaha yaho, ibakaba ari nabyo bitero bihambaye Uburusiya bwagabye mu bice bitandukanye by'iki gihugu cya Ukraine, ku buryo nta kindi gihe na kimwe byigeze bishyirwa kuri uru rwego kereka wenda mu byumweru bya mbere gusa ubwo iyi ntambara yatangiraga mu mezi ya mbere nabwo uyu mwaka. Ku rundi ruhande, Minisitiri w'Ingabo muri Ukraine bwana Oleksiy Reznikov yavuze ko badateze gutsindwa cyangwa se kumanika amaboko no kureka intambara kubera ibisasu nk'ibi ngibi byubukana, ngo niyo byasenye umurwa mukuru Kiev wose ugashyirwa hasi ngo iyi ntambara nta kabuza bazayikomeza kandi bayirwane kugeza ku iherezo bayitsinze. Muri make uko kwa gatandatu ku ruhande rw'Abarusiya bari mu kababaro n'ishavu bikomeye kubera igitero cyagabwe ku kiraro gihuza Uburusiya n'intara ya Crimea, niko noneho nanone byahindutse kukaba ari muri Ukraine naho noneho bababajwe bikomeye cyane n'irasirwa rimwe ry'urubura rwa misile z'ubukana bukomeye bw'isenya rihambaye ku mijyi myinshi yabo. Bisa no kubyina insenze bisimburana n'amarira kuri buri ruhande muri iyi ntambara. Abanya Ukraine babyinnye mu cyumweru gishize, ubu nibo barira nabo batabaza amahanga ngo abarenge. Nubwo ikiraro gihuza Uburusiya n'intara ya Crimea kuri uyu wa gatandatu cyangijwe mbwe turika ryakibereyeho, bikaba byemezwa ko byakozwe n'ingabo za Ukraine, icya mbere cyihutiwe ku ruhande rw'Uburusiya ni ugusa nako kanya aho cyangijwe ku buryo bwanakeye ahubwo ejo ku cyumweru n'ubundi gari ya moshi zitwara abagenzi zongeye kubona inzira kuri iki kiraro kimwe n'umuhanda ukibarizwaho nawo warangije gusandwa ku buryo urujya n'uruza rw'imodokari narwo rwakomeje uko bisanzwe. Benshi banatunguwe n'uburyo cyahise gisandwa mu ijoro rimwe gusa bugacya gikoreshwa, n'ubwo hari amakamyo manini abayikoreye imizigo iremereye cyane na za gari ya moshi zipakirwa ibicuruzwa byo byabanje gutegereza gato, ariko n'ikiraro muri rusange cyongeye gukoreshwa. Igisubizo cyihuse ku migambi wo Burusiya nabwo bwahise bwitegura mu ntambara nk'iyi ni icyagaragariye mu bikorwa ngene hakurikijwe n'akamaro gahambaye iki kiraro gifite ku Burusiya. Ntabwo biriwe bategereza icyakurikiyeho ako kanya nyuma yo gusana ikiraro, nuko Perezida w'Uburusiya Vladimir Putin ibi ngibi byagaragaye neza ko ari ibintu byari byamuhangayikishije cyane, kuko Uburusiya bwarahiye kenshi bunabisubiriramo amahanga ku iki kiraro nta muntu n'umwe uzigera gitunga n'urutoki gusa mu buryo bwagambirira kucyangiza, ngo kuko cyacungiwe umutekano byo ku rwego rwo hejuru haba mu mazi ku butaka kimwe no mu kirere, ariko bikaba bitarabujije nyine ko ejo bundi kigabwaho ibitero. Putin yahise yihutira gukora impinduka zikomeye ku buyobozi bukuru bw'ingabo z'igihugu cye ziri muri Ukraine mu ntambara, benshi n'abahise bavanwa mu myanya yabo basimbuzwa abandi. General Sergei Surovikin abakunze kwita Armageddon cyangwa intambara ibanziriza umunsi w'imperuka, niwe yahise agira umuyobozi mukuru w'intambara ubu ngubu irwanwa muri Ukraine. General Surovikin kenshi bamuhimbye umuyobozi mukuru w'intambara ibanziriza imperuka, kuko yanamenyekanye cyane mu kwifashisha urubura rw'ibisasu bya misile nk'izi ngizi mu gusenya ibirindiro n'ibikorwa remezo byabo bahanganye mu ntambara Uburusiya bwabarijwemo mbere yo muri Ukraine.
nko muri Syria n'ahandi hatandukanye ngo yagiye arase ibigo byinshi by'amashuri n'ibitaro mu gihe inyubako zabyo byavugoga ko hari nk'abarwanyi babihungiyemo ibyo ngibyo ngo akabikora nta kubishidikanyaho na gato ku buryo henshi ngo yagiye hasukura urubura rwa Misiri kugeza arimo gutaka bwihindukije ku buryo utanamenya niba hari inyubako zigeze zihabarizwa kuri we buri gihe igisubizo ngo ni ingufu zetu rikari hambaye n'ibisasu byinshi by'ubukana bwose bushoboka bwo guturitswa nta gushidikanya rero nuko nyene mu gihe cy'amasaha make gusa agishingwa kuyobora intambara muri Ukraine yahise abisubiramo kuri we ngo igikomyo ubu ngubu ni ukugisukaho misile nyinshi ku buryo kitazasubira gukoma bibaho nta kabuza uko asanzwe abigenza cyangwa se nyine uko abizwiho ngo nuko nyine yatangiye kubigenza muri Ukraine niba ku rundi ruhande nawe kuri iyi nshuro abanya Ukraine batagiye kumuhiga buko ari kugeza bamurimbuye nk'abandi ba general benshi bahoze bayobora ingabo z'Abarusiya nabo muri iyi ntambara nta kabuza nawe ubu ngora higishwa uruhindu hanyuma y'ibitero byo kuri uyu wa mbere ngo yibeshyaga ko ikosa rimwe gusa nawe niyo yaba ari mu Burusiya ubwaho ngo ntabwo habure bisasu runaka drone yahurutura mu ijuru bikamutaba mu gusesengura ibyo kuba General Sergei Surovikin nari we Perezida Putin yahisemo kugira umuyobozi mukuru w'ingabo zabo ziri kurwana muri Ukraine mu gihe mu zindi ntambara yabarijwemo asanzwe anashinjwa isenya rihambaye muri Syria ndetse n'ahandi mu bitero karahabutaka byavuzwe ko byahitanye n'abasivile kuno butumwe bwabyo bataratangira no kurasizo misile butomboye bw'uko Burusiya nyere nabwo bwiteguye gusenya ibikorwa remezo byanshi bibarika muri Ukraine hatitawe kukuba hari abasivile baba basanzwe babyifashisha bikaba ningenzi kwiterambere n'ubuzima bwabo bwa buri munsi ebyo bigakorwa mu kwereka Ukraine ko nabo biteguye n'ubundi kwihimura ku gitero nk'icyo bakoze kuri icyo kiraro twagarutseho cya Crimea gihuze y'intara yahoze kuri Ukraine n'Uburusiya bwayiyometseho mu bihumbi 2014 ku ruhande rw'Uburusiya abandi bavuze ko biteguye kwereka Ukraine cyane rwose ko bayitsinda uko byagenda kose niyo baba bakina mu mukino ukurikiza amategeko Ukraine ubwayo yeshingira cyangwa yihimbira ngo birahagije gusa ko Abarusiya nabo bamenye uko Ukraine igambiriye gukina cyangwa ubwo nyine muri iyi ntambara kugaba ibitero byayo nabakaba ari uko ngo babigenza bakabigaba muri ubwo buryo ariko noneho bigashyirwa ku kigero gikubye inshuro nyinshi uko bo baba babikoze isenya rihambaye misile zirenga 70 zarashwe zasenye byinshi cyane bitazigera bisanwa na rimwe ngo bigerweho mbere y'uko intambara irangira mu gihe nyamara ikiraro kimwe cyangijwe ku wa gatandatu muri Crimea cyo cyahise gisanwa ubu ngubu kikaba ari nyabagendwa igisubizo kimwe gusa cyo Burusiya ku gitero cyo cyemezwa ko ari abanya Ukraine bagikoze ni cyashyizwe nyine mu bikorwa muri iri raswa ry'imvura y'ibisasu biremereye ku mijyi myinshi muri Ukraine ariko ni ibintu bitararangira kuko ngo Perezida wa Burusiya Vladimir Putin yayoboye nanone inama ikomeye y'umutekano w'igihugu higizwe n'abaminisitiri abayobozi batandukanye b'imitwe ya politiki ikorera mu Burusiya abayobozi bakuru ba gisirikare n'izindi nzego zishinzwe umutekano mu gihugu umuvugizi w'ibiro bya Perezida Putin bwana Dmitry Peskov akaba yavuze ko ari inama ikomeye kandi yiga ku ngamba zo gukumira ibitero by'ingabo za Ukraine ku bikorwa remezo bifitiye inyungu Burusiya ni inama nayo ngo yafatiwemo imyanzuro ikomeye ku bijyanye n'intambara muri Ukraine hakurikijwe uburyo ibitero bye byakozwe muri Ukraine byashoboka ko kongera kugaba ibitero nk'icyakozwe ku kiraro cyo muri Crimea niba koko ari Ukraine yagikoze kuko kugeza kakanya batarabyemeza ku mugaragaro kuko icyo bakoze gusa ari uko byishimira no kubibigena ariko niba aribo babitangije ngo baba barabyinnye umuziki mbere yuko uvuzwa cyangwa se barabyinnye nanone kunjyana n'indirimbo itariyo ngo ntabwo bakongera na rimwe kwibeshya abagabo ibitero nk'ibi byangize ibikorwa remezo bifitiye inyungu Burusiya nk'igiherutse kuko ngo niyo bajya babikora uko ngo niyo babikomeza uko nguko Burusiya nabwo bugasubizanya ubukana bw'ikigero byakozweho uyu munsi byarangira nta tafari na rimwe risigaye rigeretse kurindi nta muhanda nta kibuga cy'indege abarusiya ngo bashobora guhindura igihugu cyose amatongo n'ubutayu kugaba igitero ku kiraro cya Potsdam muri Crimea nuko nguko benshi bakita icyo kiraro muri iyi ntambara ngo ryaba rikosa rikomeye cyane ryakozwe byanashoboka rero ko ubwo ngubwo uburyo bw'imirwanire nk'iyo ngiyo butazasubira ngo bigirwemo uruhare na Ukraine abari yibitangira kuko ngo baba basingira guseka bagakora ibirori byo munsi umwe bikurikirwa n'ikiriyo kirambye Luganski na Zaporozhski aha Vladimir Putin wa Burusiya kwata amatora y'akamarampaka yagenze neza cyane kandi byayavuyemo nabyo bitangazwa ku mugaragaro mu mucyo tugiye gusinya none ha amasezerano yemerera uturere twa Luhansk, Donetsk, Zaporizhia na Kherson tubarizwa ku Burusiya ni cyifuzo cy'abavandimwe bacu bahatuye benshi cyane babarirwa muri miliyoni nyinshi na amahitamo yabo sitwe tubisubize inyuma rero ibyo byakozwe mu birori bihambaye i Moscow mu Burusiya icyumba cy'inama kinini cy'amabengeza ahambaye kurusha ahandi hose mu biro bya Kremlin
icyumba cyitiriwe Mutagatifu George nicyo bahisemo ngo kibere mu muhango wo kwakira utu turere tune two muri Donbas mu bindi bice by'u Burusiya. Ni bimwe rero mu birori n'imihango bikomeye kurusha ibindi byose byabayeho mu Burusiya bwo mu myaka ya vuba. Abahagarariye ibi bice byose biheruka ubwongo bwo kwemezwa ko bigiye komekwa ku Burusiya baratumiwe, akaba ari n'abategetsi ubungubu nyine banashyizweho n'u Burusiya muri ibyo bice. Mu byishimo byinshi rero bakaba barahise bashyira umukono ku nyandiko zegurira u Burusiya utwo turere twose uko ari tune. Putin ati n'abavandimwe bacu twishimira rero kuba twarabashije no kubatabara tubakiza igitugu n'itotezwa bahora bashyirwaho igihe cyose n'ubutegetsi bwa Kiev mu myaka myinshi ishize n'uko bagiye babikora. Ibyo byose rero byarangiye kuri uyu munsi w'amateka akomeye. Barakaza neza ahubwo mu rugo iwabo mu Burusiya. Kuri utu turere tune two mu burasirazuba bwa Ukraine ubwo ni ibirori koko, umunsi w'ibyishimo nabo kuri bo. Nubwo hatabuze no kuvugwa ko aba bakoze aya matora ya kamarampaka nk'iyi ngiye kugira ngo bihuze n'u Burusiya ku ngufu, ngo uko hariho abatarabyishimiye kandi batabishakaga muri ibyo bice, birashoboka ko batanabura koko. Ariko nanone bikaba bigomba kumenyekana ko ari ibice bituwe cyane n'abavuga Ikirusiya bahoze ari n'Abarusiya ahubwo ari byo, cyangwa se nyine bakomoka ku Barusiya. Byabaye nyine ibibazo by'imipaka gusa, naho ubundi abanya Ukraine bavuga icyo Kirusiya ahubwo n'ibihe biramutse bisubijwe inyuma baba ari Abarusiya. Benshi n'ubundi kuva kera baharaniye ko ibi bice batuye byakomekwa ku Burusiya nyuma yo kwigenga, kuba rero baratoye ku bwinshi babyemeza uko nguko. N'ubwo nyine nabyo bigomba kurindishwa imbunda kuko amahanga menshi atabikozwa, ariko kandi barabikoze nyine babitora uko nguko kuko banabiharaniye igihe kirekire. Ku rundi ruhande noneho rwa Ukraine, aho ngaho bo bemeza ko Burusiya bumaze kurenga umurongo utukura. Ukraine nayo icyo ngo yakwitabaza cyose ubu ngo bucyagira ingaruka zifatika ku Burusiya n'icyo ngicyo bahita bakora. Icyambere u Burusiya nabwo bwakomeje kwishisha kurusha ibindi byose byava muri Ukraine no kujya kw'iki gihugu mu muryango wa OTAN. Ariko u Burusiya nabwo nyere kuwa gatanu bukimara kwemeza ko bugiye kwiyomekaho ibi bice bine bumaze n'igihe bugenzura. De facto mi vje prošli svi šlja v NATO. Prezida wa Ukraine Volodymyr Zelensky na wati twebwe turabafatanyabikorwa n'ubundi ba OTAN no muryango twibonamo kuva kera, tunashaka kujyanisha ibintu byose nawo kandi dufatanya nyine muri byose. Niyo mpamvu uyu munsi nanjye nsinge ku nyandiko isaba kwihutisha ubusabe bwacu bwo guhinduka igihugu kinyamuryango ijana ku ijana cya OTAN ku mugaragaro. Ibyo ngibyo wenda bizatuma urugamba duhanganye mu Burusiya barutsindwa, noneho tuzaba tubaye benshi kandi dufite n'ubushobozi noneho Abarusiya batazongera no kurota gukina nabwo. Ni icyemezo dufashe kuko twarangije kubona neza ko nta garuriro na rimwe ririho, kandi Uburusiya kongera kumvikana nabwo kwacu biciye mu biganiro ibyo ari byo byose ntabwo bigishoboka. Tuzarwana gusa n'icyo kiriho nta kindi. Tuzongera kugira ubwumvikane twanatekereza ko twagirana n'Uburusiya ari uko butegekwa n'undi president utari Vladimir Putin, kuko wari umuntu utumva twarabibonye ntabwirwa kandi nta jambo rye na rimwe rifite icyo rimaze, kuko ibyo usezerana nawe nyuma arabihindura agakora ibindi uko abishaka. Ми знаємо, що це можливо, і Швеція розпочали приєднання до альянсу. Ми бачили, як цьогоріч Фінляндія. Mu gihe ubwo ngubwo Ukraine bahisemo nabo guhungira u Burusiya mu muryango wa OTAN, basaba guhita bashyirwamo mu buryo bwihuse. Abandi nabo basanzwe bahanganye n'u Burusiya, abafite ibyo bashoboye gukora nabo bahise babikora. Abandi nabo bafite icyo babitangazaho barakivuga. Ku ikubitiro Sena ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika nayo yahise isingira Ukraine izindi mbunda n'amasasu mu nkunga ya miliyaridi 12 z'amadolari y'Abanyamerika, ngo ibishoboka byose mu birwanisho byatuma Ukraine yihagararaho cyangwa igakomeza kwambura ibice byayo byose Abarusiya ibyo biboneke. Kandi n'urugamba rukomeze cyane ko noneho hashize n'iminsi koko hari uburyo ingabo za Ukraine nazo zihagazeho zirushaho kwambura abasirikare b'Abarusiya koko n'uturere tumwe na tumwe bari bamaze igihe kinini cyane bagenzura. Mu itangazo rya Leta ya Amerika naryo ryahise rishyirwa ahagaragara, Putin nawe akimara kwemeza ko utwo turere tune twa Ukraine tugiye komekwa ku Burusiya koko, ryo riragira riti u Burusiya burarenga nkana ku mategeko mpuzamahanga bukomeza no kwigarurira ubutaka bw'ibindi bihugu unarenga ku mabwiriza yose yashyizweho n'umuryango w'abibumbye. Ako ngako rero nta gasuzuguro keruye katagira izina kandi ku mahoro mu isi ndetse n'imbogamizi zikomeye cyane ku mutekano mpuzamahanga. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zo zizakomeza gufata Ukraine nk'igihugu kimwe cy'ubuso ndetse n'imipaka bisanzweho. Nta gace na kamwe kahoze kuri iki gihugu cya Ukraine Leta Zunze Ubumwe za Amerika zizigera zemera ko kahindutse mu mahanga cyangwa mu Burusiya, yewe no ku kindi gihugu cyari cyo cyose. Mu bandi nabo bahise batera hejuru harimo ubutegetsi muri Pologne.
abakibinge bo Burusiya buri gukora ibihugu byose mwese bibibone neza bafungura amaso barebe icyo bisobanura kandi bamenye neza ko Burusiya butari kubikora gusa kuko ari Ukraine barwana iyo niyo politiki Burusiya bwa Putin bushyize imbere abukomeje n'ubundi kwitwara nk'ubwami bw'abami amahanga agomba gushyira hamwe agahagarika ayo marere yose Burusiya bufite cyangwa se n'ikindi gihugu cyari cyo cyose cyayagira bitagenze uko nguko buri gihugu kigenga cyaba gituranye n'Uburusiya cyangwa se kinabarizwa kure yabwo gikwiye kumva ko Uburusiya butanabura gutera inkunga abandi bagambiriye kucyambura ubusugire bwacyo nubwo kurwanywa rero Uburusiya kugeza iyi politiki wifashije hasi Ubwongereza nabwo busanzwe buri mu bihugu byagaragaye imbere cyane mu kurwanya Uburusiya mu ntambara bwatangije muri Ukraine Minisitiri w'intebe Madame Liz Truss nawe ati nta byinshi ibingibi twabivugaho ubu ngubu ahubwo ibyo dufite byo kubikoraho nibyo bihari byinshi gusa nanone ndagira ngo mbwire ubutegetsi bwo Burusiya neza ko politiki bafite yo guhindagura imipaka y'ibihugu bigarurira ibice byabyo ibyo ngo iby'Abongereza batazigera babyemera na gato kuko natwe tugiye noneho gukora ibyo dushoboye byose kugeza Burusiya butsinzwe iyi ntambara bwashoje ubwabwo Madame Truss ati Burusiya bumenye neza ko muri iki gihe hari uburyo bwinshi bwo gukemura ibibazo biriho abutari ugushoza intambara ndetse no kurata ingufu z'igisirikare gusa Ibyo ngibyo n'ibitekerezo bibarizwa mu mpitagihe kandi nibyo tuzabereka mu gihe kidatinze abarusiya bazabyumva. Mu Buholandi Minisitiri w'intebe Mark Rutte ati twebwe ntabwo tuzigera tureka kurwangiza politiki Burusiya bwatangije zo kwigarurira intara z'ibindi bihugu ibice bwarangije kwiyomekaho ubu bivana kuri Ukraine birimo n'intara ya Crimea kimwe n'utu turere tundi tune bwiyometseho ubu ngubu nta na rimwe Buholandi buzigera buhafataho ngaho nko mu Burusiya. Ubugiriki nabwo buti cy'Uburusiya bwakoze ni igikorwa kitagira agaciro na kamwe kariko kose ni nko kwikira igitu bwawe ukanaseka twese twari dusanzwe n'ubundi tubizi ko ari Uburusiya bugenzura ibyo bice kandi ntabwo twigeze tubyemera intambara n'ubundi iracyakomeje kubitangaza ku ruhande rw'Uburusiya ko hahindutse nyine mu Burusiya nabyo ntacyo bivuze no kwivugira gusa hagati yabo ubwabo ntacyo bikwiye kubwira amahanga na kimwe Ibyo Bugiriki buvugane nabyo byasubiwemo nanone na Komisiyo y'Ubumwe bw'Uburayi mu ijwi ry'uyihagarariye Madame Ursula von der Leyen atabigaruriye uturere mu ntambara zose izubu nizashize kuvuga ko bahahinduye ibice bagenzura byo ni n'ibisanzwe icyo ngicyo ni na kimwe ku ruhande rwabo ariko ntacyo bivuze nanone ku mahanga natwe kandi mu Burayi nta n'umwe uzigera byemera Ubutaliyano nabo baturusiya bwongeye nanone kwerekana icyo sura y'ubutegetsi bw'igitugu cya gikomunisti bwamenyekanye bisobanura uburyo bw'imitegekere na politiki Uburusiya bufite ubu ngubu ni ikibazo gikomeye cyane ku mutekano mpuzamahanga nubwo kurwanywa muri rusange aha bigeze intambara none ikomeje kugorana cyane no kurangira kwayo bigakomeza kuburirwa iherezo byacamo ngo ihagarare koko kuko ibi bice Uburusiya bwisi byabwo bisobanura ko mu gihe none ingabo za Ukraine n'abayifasha bahagera bakahagaba ibiteri ibyo aribyo byose byaba bisobanuye noneho ko bateye Uburusiya ubundi bwakomeje gukangisha kurwanisha intwaro kirimbuzi zabwo ubwo nabwo rero bwahita buzikoraho bukazirwanisha koko kuko bwaba bugaragaza ko ari bwo noneho bwatewe bwatangijweho intambara byeruye naho ku rundi ruhande Ukraine nayo kwakirwa muri OTAN byihuse nk'uko ibisaba icyo nacyo ni ikintu wo Burusiya bwo bwakomeje gusaba ko kitashyirwa mu bikorwa ariko ubu ngubu ikaba byashoboka cyane ko mu kwihemura byanakorerwa icyo ngicyo OTAN igahita yakira Ukraine bisobanura iki Aho rero mu gihe Burusiya nabwo bwakomeza n'ubundi ntambara kuri Ukraine byasaba noneho ko OTAN nayo irwanira irengera iki gihugu cya Ukraine iyo yaba noneho ishyizwe ku rundi rwego rw'ubukana bwe kubye kenshi kurusha ikigero yarwanwagaho ubu ngubu